ikaze kuri mwebwe mwese muri kumurakurikirana televiziyo yacu ya Soc TV mu kiganiro cyacu cya The Prominent Show. Amazina yanjye ni Colise Diandra, nkaba mbakiriye muri kino gice cya kabiri aho turi ku nsanganyamatsiko ivuga iti menya ukuri ku bahanuzi n'ubuhanuzi. Nk'uko mumenyereye ntabwo mba ndi njyenyine, mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Sina. Amakuru ki? Yego, amakuru ni meza cyane. Nishimiye nanone kuba hano mu kiganiro. Mbonero no kukwifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2020. Urakoze Sina, aho twese tubonera n'akajya ko kwifuriza abakunzi ba The Prominent Show umwaka mwiza wa 2020. Uzababere w'amata n'ubuki kandi mukomeze kugubwa neza mu mwami wacu Yesu Kristo. Turabakunda cyane. Sina, ubushize twaravuze kuri kino kuri ino nsanganyamatsiko ivuga iti menya ukuri ku bahanuzi n'ubuhanuzi. Aho twagiye turabaza ibibazo bimwe umukozi w'Imana, ariko dusanga hariho n'utundi tuntu utundi tubazo reka mbivuge tugifise. Rero ni nayo mpamvu twasabye n'abantu ko bo tubaza ibibazo turanabemerera igice cya kabiri. Yego cyane rwose. Gusa Diana mbabarira namwe bankurikiye muri aka kanya muri iki kiganiro cya The Prominent. Ndumva nshaka gushima Imana. Mbere ndumva nshaka gushima Imana. Numvaga iki gihe kitazagera Diana aho tuzaba twicaye muri studio turimo turaganira mu kiganiro cyacu The Prominent Part 2, aho turi kuri yansanganyamatsiko y'ubuhanuzi, menya ukuri ku buhanuzi n'abahanuzi. Kuri inshuro rero numvaga bitazagera aho tuzaba twicaye ahangaha bitewe n'ibibazo abantu bagendaga batubaza. Nge hari n'abantu bambazaga nkumva ikiganiro twahita tugikoresha. Mbese uyu munsi Sina dufite na theme, dufite na sous-titre ya yinsanganyamatsiko tumaranye iminsi. By'umwihariko hari ibintu turi buze kwibazaho uno munsi cyane. Diandra, ishimwe ryanjye rero nuko nicaye ahangaha mukaba munkurikiye muri aka kanya, mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro cyacu. Ni ukuri Imana tuyihaye icyubahiro, twishimira n'umwaka tugiye gutangira wa 2020. So kuri inshuro rero Diandra wanasabye kugira ngo mvuge sous-titre y'uyu munsi. Sous-titre y'uyu munsi ni turibaza ku mayobera y'imikorere y'abahanuzi. Amayobera y'imikorere y'abahanuzi, kuko uburyo cy'abahanuzi bakora ni ibintu birimo amayobera, ni ibintu abantu benshi batajya basobanukirwa. Ni murabyibuka neza mu kiganiro cy'ubushize twari dufite icyo twakita confusion ku buhanuzi ndetse n'abahanuzi, ariho umukozi w'Imana yabidusubizaga byose akabidusobanura neza. Ariko kuri inshuro ndagira ngo tuze kwibaza cyane noneho ya mikorere yabo twaje gusanga ifite akavuyo muri iki gihe ari ituma n'abantu batabizera. Sina, nkwibutsa ko twabwiye n'abantu babaza ibibazo, akaba ari nayo mpamvu twakoze iyi theme ivuga gutya, because ibibazo byose twasanze bijya around this thing, amayobera y'imikorere yabo. Reka twamamaze, turagaruka mu kanya twaka umukozi w'Imana. Turongeye kuba ikaze muri studio yacu ya Soc TV mu kiganiro The Prominent Show. Nk'uko twari tubabwiye mu kanya, turakira umukozi w'Imana ari hagati muri twe, Gabriel Dubier. Ikaze neza. Sina, urabizi dufite ibibazo byinshi, ibyo twakiriye nawe ubwawe ibyo ufite ku bahanuzi n'ubuhanuzi. Abantu ntabwo bigeze bantengwa Diandra, bagiye babaza ibibazo byinshi bitandukanye. Uno munsi nk'uko mubizi umukozi w'Imana turi kumwe hano, twaba tugiye gufatanyiriza hamwe ibibazo abantu bagiye batubaza benshi batandukanye, ba Olivier n'abandi Moise n'abandi benshi bagiye batubaza ibibazo bitandukanye. Uno munsi tugiye kubibaza umukozi w'Imana. Yego, umukozi w'Imana, tumaze igihe mu kiganiro cyacu cya The Prominent Show tuganira kuri kumenya ukuri kw'abahanuzi n'ubuhanuzi. Wadusobanuriye byinshi mu kiganiro cyatambutse, ariko kuri inshuro twagiye tugira
hagiye hagaragara ko hakiri ibibazo mu murimo wa gihanuzi muri iki gihe, nubwo watubwiye yuko ugikenewe mu gihari kandi ugikenewe muri iyi dispensation y'ubuntu muri iki gihe. So teme twari dufite uno munsi cyangwa sous-titre y'uyu munsi twari dufite ni amayobera ari mu mikorere y'abahanuzi. Imikorere y'abahanuzi muri iki gihe ifite abantu biyobeye, abantu ntabwo babyumvaho kimwe. Niyo mpamvu twabatumiye kugira ngo muze ahangaha noneho murusheho kubidusobanurira. Ndibwira twatangira tukubaza ikibazo cya mbere dufite ahangaha, gusa reka mbonereho no kwifuriza umwaka mushya muhire na Noheli nziza. Turizera ko mwagize ibihe byiza. Yego. Diandra, ikibazo cya mbere kirabaza kiti, mukozi w'Imana, muri iki gihe ni gute watandukanya umuhanuzi w'ibinyoma n'umuhanuzi w'ukuri ugendeye mu mikorere yabo? Kuko bafite ukuntu bakora mu buryo butandukanye, ndetse Diandra banabwira abantu gukora ibintu bitandukanye. Reka tutange nk'ama exemple kugira ngo abashe kubyumva, mbese unadutahure. Hari nkaho duheruka kumva umuhanuzi yoza amazi, abwira abakristo ngo banywe amazi yakarabye, yakarabye amazi, arangije abwira abantu ngo banywe amazi yakarabye. Urumva rero hari imikorere y'abahanuzi itandukanye tutatinya kuvuga ko inateye isoni. So ushobora gutandukanya umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma ugendeye muri iyo mikorere yabo. Hari ibindi bita ama acte prophétique, ibintu baba bagusaba gukora ntabyo nyene birayobeye nkuko byitwa amayobera y'imikorere yabo. Turashaka mutubwire ukuntu wabatandukanya urebeye ku kuntu bari ko barakubwira ngo ukore ayo ma acte. Mwakoze cyane kuntumira mu kiganiro cyanyu, ndashimira n'itsinda ryose. Ikibazo mbaje ni cyiza, ariko ndatangira nsoma icyanditswe n'abadukurikiye kugira ngo babashe kudukurikira neza. Yohana wa mbere, urwandiko rwa Yohana rwa mbere igice cya 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 2. Ntabwo twavuga iby'abahanuzi, tuvuga iby'Imana, tuvuga ibintu byose byerekeye Yesu Kristo tudakoresheje Bibiliya, igitabo kisobanura iby'Imana byose. Haranditswe, haravuga ngo bakundwa nimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Iki aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri niwo wavuye ku Mana. Yohana arandikira aba bene data bo mu icyo gihe, arabandikira babwiye ngo nimwizere imyuka yose. Hano imyuka baravuga imyuka y'abantu. Nimwizere imyuka yose, ahubwo atanze uburenganzira bwo kuyigerageza. Bivuze ngo abakristo dufite uburenganzira bwo kutizera iyo bigeze ku myuka. Ntabwo imyuka yose uyizera. Yohana aragaragaza ko tutagomba kwizera imyuka yose. Akomeje avuga ngo muyigerageze murebe ko yavuye ku Mana. Arangije abifatanya n'abahanuzi benshi b'ibinyoma baje mu isi. Bivuze ngo umuti wo kurobanura cyangwa se kumenya umuhanuzi w'ukuri cyangwa umuhanuzi w'ikinyoma ni mu kigeragezo, mu kugerageza iyo myuka, cyangwa se testing the spirit. Akomeje atanze niveau yo gupimira imyuka y'ikinyoma cyangwa y'ukuri, umuhanuzi w'ukuri cyangwa w'ibinyoma. Aravuga ngo kugira ngo mumenye umwuka wavuye ku Mana, nuko uwo mwuka ugomba kuvuga ko Yesu yaje afite umubiri. Yesu ni iki? Ni ijambo. Kuba wambaye umubiri bigariki kuba byagaragaye. Bivuze ngo uburyo bwonyine bwo kugerageza umuhanuzi w'ibinyoma n'ukuri ni ku gipimo cy'ijambo ariko ryambaye umubiri. Ijambo ry'Imana, ijambo ryanditse, ijambo ryavuye mu mwuka rigasoma
ijambo ryavuye mu mwuka ukarikoraho ukaribona. Bivuze ngo uburyo bwo gupima umuhanuzi w'ukuri, imirimo y'umuhanuzi w'ukuri n'ibinyonga bitandukanya ni ugupimira ku ijambo ry'Imana. Ese ibintu umuhanuzi ari gukora biranditse? Ijambo ry'Imana nicyo kigerero cyo gupima imirimo y'abahanuzi, y'abashumba, y'abakozi b'Imana bose in general. Ijambo ry'Imana niryo upimira. Naho tuzi Yesu hari ibintu abantu bakora ariko udashobora kubona standard yabyo mu ijambo ry'Imana. Kandi Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana ni inkota y'ubugiriri, ritandukanya ubugingo n'umwuka. Bivuze ngo ijambo ry'Imana rigerageza. Uburyo bwa mbere bwo gukora ni ukugerageza imirimo y'abo bantu. Uburyo bwa kabiri ni ugukoresha ubwonko bwawe. Ubwonko bwawe bufite capacity yo kurobanura icyiza n'ikibi. Kuva igihe Adamu yaguye kugeza iki gihe, umuntu yahawe capacity yo kurobanura icyiza n'ikibi. Ushobora gukoresha ubwonko bwawe ukamenya ko ibi bintu bari kumbwira nta hantu byanditse. Icyo ni icya mbere, igipimiro cy'ijambo ry'Imana. Cya kabiri, kuba n'uburyo bufatika, uburyo buri sanitary mu bwenge butumvikana. So ndatekereza nibwo byo bubiri wapima ukamenya imirimo y'abahanuzi. Bivuze yuko muri iki gihe abahanuzi b'ibinyoma byo urabyemera ko bariho kandi barakora. Aho ngaho nk'umuntu w'umunyamwuka ashobora guhita yibaza, ese gukoresha ubwonko mu bintu by'umwuka ukatangira gukoresha ubwenge, ntuba watakaje ya capacity yo kuba umunyamwuka cyangwa se watangiye kwinjira mu mubiri nk'uko bamwe babivuga? Kavuga ati wowe uri kuzana ubwenge mu bintu by'Imana, kandi ibintu by'Imana n'ubwenge bwacu ntabwo bibasha guhura. Sinzi ukuntu watubwira uburyo cy'umuntu ashobora kwizera imitekerereze ye atandukanya umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ni ikibazo cyiza ubajije, kudahuza ibitekerezo n'umwuka. Ariko hari ibintu biri basic ubwonko bw'umuntu bubasha gukora. Nk'urugero mwatanze n'ingero zose mufite muraza gusanga ari ibintu ndetse n'umuntu ufite ubwenge adakora. Ariko kubera ubujiji no kutamenya yuko imyuka ipimirwa mu gipimo cy'ijambo ry'Imana, benshi bemera gutya bihuse. Ariko ijambo ry'Imana iyo urirebye, ibintu byose ritanga bijyanirana n'igipimo cya sanity y'ubwenge. So nshobora kumbwira ngo n'ingero byose muri busange muraza gusanga ari ingero zimwe na zimwe nawe ubwawe wenda abo ngabo babisubisa babana nabyo, bo ntabwo babyumva vuba kubera ko deja bari mu ignorance, bari mu kutamenya. Bo biroroshye ko ubayobya, ariko iyo uvuye muri icyo gihande cy'abo bantu ukageza kwishaka ushamo n'ubwenge ukareba ko ibi bintu bidahura. Ndahita mfatira no kuvuga kuri action zo kwizera, ndetse no kwizera kuzanwa no kumva ijambo rya Kristo. Ndetse niko kwizera tujya tuvuga ngo ibikorwa byo kwizera byose bifite inkomoko mu ijambo. Niyo mpamvu ikintu cyose kidafite inkomoko yacyo mu ijambo ry'Imana nicyo kwitondera cyane. Kuko biravuga ngo kugira ngo umenye imyuka ivuye ku Mana ni uko izavuga ko Kristo yaje yambaye umubiri. Kristo ni iki? Ni ijambo yaje yambaye umubiri. Bivuze ngo ijambo mu buryo bw'umwuka ndetse no kuba rifatika mu buryo bw'inyandiko nibyo byemeza ko umuntu yavuye ku Mana. Ibintu byose uri gukore bitanditse mu ijambo ry'Imana, udashobora kubona reference mu ijambo ry'Imana, either nibyo wowe ubwawe Imana yaguhaye kugira ngo upime kwizera kwawe, ariko si ibintu wafata ngo ushire mu mubiri wa Kristo, kandi umubiri wa Kristo uhirirwa ku ijambo ry'Imana. So ijambo ry'Imana ryo ryeza gupimiraho igishizo gifatitse, ariko n'ubwenge bukoreshwa kuko ubwenge bugufasha kumenya icyiza n'ikibi, kandi Imana ntabwo yakoresha ikibi ishaka igiza. Biravuga ngo nta muhanuzi wavuze ibibi byabaye ku bwoko nka Yeremiya, ariko Yeremiya niwe wavuze ngo ibyo nibwira kukugirira. Nubwo yavugaga ibibi byendaga kuba ku Isirayeli, ariko imigambi y'Imana si yari kuvuga ibibi. Biravuga ngo ibyo nibwira kugira ni byiza, ni by'amahoro, si bibi. Ibyo ntekereza kugira ni byiza, n'ubwenge bwawe iyo bubonye ikintu kitari cyiza nuko Imana itari mu kintu kibi. Imana ihora iri mu byiza. Murakoze cyane. Ikindi kibazo ndibaza Diandra yadufasha akareba, hari undi muntu watubajije ikibazo kugira ngo nacyo adusubize. Yarabajije ati ni mu buhe buryo abahanuzi batangiramo ubuhanuzi bahanuramo? Ni ubuhe buryo butandukanye?
hari n'uwabajije ati kuki hari abantu bahora bahanura ibintu bibi gusa, always they are prophesying ibintu ama scandale, reka bivuga ama scandale, ibintu by'ama horreur bizaba, ntago hanura ikintu cyiza. Bigatuma nyine n'abantu bumva yuko iteka ashaka amafaranga, nk'umuntu uvuga ngo ndabona ufite accident ngo kandi nukora gutya bizakurwaho, numpa amafaranga biravaho, nyine buri gihe ukumva ahorana ibintu bibi. Ndahera mvuga muri ubu buryo, ndajyanisha mu buryo nta buhanuzi bubaho, habaho imirimo mibi. Igihe cyose Imana yabwiraga abantu ibintu bibi byenda kuba, ntabwo ari uko yagambiraga ikintu kibi, nuko resultat y'ubuhanuzi bubi ni resultat y'imirimo mibi abantu babaga bakoze. Kandi intego y'Imana si yari kubamenyesha ibibi byendaga kubaho, yari kubarinda ibibi byendaga kubaho, ibabwira ubuhanuzi bw'ibibi byenda kubaho ariko igamije kubereka ibibi bari gukora. So ntabwo navuga ngo habaho ubuhanuzi bubi, ahubwo habaho imirimo mibi y'abantu itanga produit yuko habaho ibintu bibi byenda kubaho, Imana imenyesha. Ariko ntabwo Imana igambira ikintu kibi, abantu nibo bikururira ibibi. So Imana ibivuze ibigamije kwihanisha abantu, ahubwo uwo muntu wenda ashaka kumenya kuki habaho abantu bahora bihanisha abantu, kuko abo ngabo bahora abahanuzi bihanisha abantu nibo bakunda kuvuga kenshi ama evenement mabi aba yenda kubaho. Gusa mvuze noneho ku bahanuzi bakunda kwihanisha, habaho ubwoko butandukanye bw'abahanuzi. No muri biyusomye abona ubwoko butandukanye bw'abahanuzi, kuko buri muhanuzi wese aba afite message Imana yamuhaye, aba afite igihe agomba kwitangira n'abantu agomba kwiha. So hari abahanuzi Imana ihagurutsa ikabashiramo umutwaro wo kwihanisha ubwoko ubugarurira Imana. Akenshi abusanga bafite message zivuga ibi bigenda kubaho, ariko iyo uwo muhanuzi kugira ngo upime n'umwuka we nuko ureba nyuma yo kubwira ikibi kihari nicyo akubwira gukora. Hari abantu bavuga ngo bizakubaho, ntabwo ibi rwose bizakubaho, ntabwo tuzi, nabonye nawe ugiye kubona mbona urapfuye rwose sinzi. Ubwo ntabwo umuhanuzi, umuhanuzi w'ibinyoma, kuko umuhanuzi w'ukuri akubwira ngo hahita kuba ikintu kibi, ariko Imana ishaka ko ureka iki n'iki nibyo bizakurinda kujya kurumva. Ni umuhanuzi uhanisha ubwoko bw'Imana. Rero ni uko nguko mbona nabisubiza. Hari uburyo abahanuzi bashobora kuba bahanuramo. Habaho n'abahanuzi bisana imitima, hari abahanuzi bihanisha ubwoko, hari abahanuzi b'imbaraga z'Imana bagaragaza imbaraga z'Imana, hari abahanuzi bandika ubuhanuzi bwabo yo banditse nibwo ubuhanuzi busohora. Ubuhanuzi baba abahanuzi batandukanye n'imikorere itandukanye, ariko kujya kurobanura imikorere y'Imana biragoye, kuko Imana ikora muri bose kandi uburyo ishatse bwose. So kurobanura imirimo like umushumba, umuhanuzi, intumwa biroroshye. Kurobanura impano z'umwuka ziroroshye ko zirahari, ariko kurobanura imikorere y'Imana biragoye, kuko Imana ikora uko ishaka, kandi iyo iguhamagaye bifite uburyo bugukoreshemo. Kurobanura Imana biragoye. Ubwo bivuze yuko kurobanura uburyo ki Imana ibukoremo nta muntu ushobora kuristinga ngo avuge ngo umuhanuzi utazakora gutya na gutya azaba ari uw'ikinyoma, cyangwa ntago azaba ari gukora mu buryo Imana ishaka. Gusa bipimirwa ku ijambo ry'Imana. Igipimo ni ijambo ry'Imana. Bivuze yuko Diandra tugomba kumenya ijambo ry'Imana, akaba ari cyo kintu kiri basic cy'ubuzima bw'umukristo wari we wese, kugira ngo abashe kurobanura imikorere y'abahanuzi. Ariko turacyafite ibibazo mukozi b'Imana. Kuki niba abahanuzi n'imikorere yabo muri iki gihe cya dispensation y'ubuntu warabitubwiye ko bagihari, kandi ugaragaza ko umurimo w'abahanuzi muri iki gihe ugikenera, ariko se kubera iki muri iki gihe, cyangwa se muri iki gihe sinavuga wenda singe hanze y'igihugu cyacu, yaba ari no mu gihugu cyacu no mu bihugu byo hanze, ntago tubona umurimo wa gihanuzi bimika abahanuzi nk'uko bimika abashumba, abavuga butumwa. Ubona umurimo wa gihanuzi umeze nkaho udafite ubwizerwa, cyangwa se abantu banza batajya bawemera ko uri mu mirimo itanu Kristo yasigiye itorero. Reka tugireho tunamubaza about kino kibazo nyine cy'imirimo itanu Kristo yasigiye itorero. Wagira na maranga, wagira na mapeti, mbega nibyo cyangwa barakordona kuba pastor byonyine? Hari abandi bahera kuri diakon, evangelist,
ni umuntu umwe atangiye ari umudiyakoni bamutoza, ejo akaba pasiteri, ejo akaba intumwa, oya abanza kuba bishop, yamara kuba bishop akaba intumwa, yarigeze kuba mwarimu, ugasanga ni ibintu bimeze nkaho ari amaranka bagenda bakuzamura mu ntera kugera ku rwego rushimishije rw'intumwa. Mwadusobanurira cyane kuri icyo kintu. Murakoze cyane. Nk'uko mukimbaje nanjye ndifuza kukibaza ababikora, si ikibazo gusa mushobora kuba mumbaje, nanjye ndifuza kubaza ababikora Bibiliya babikuramo, ariko ni ibibazo bihari. Reka tubabaze mwebwe ababikora. Kuko biratangaje, abantu basigaye bimika abantu nk'uko batanga amakada Noheli. Kuri Noheli bakaguhamagara, akira ubaye umuvugabutumwa, akira impano ya Noheli, ubaye umushumba. Hariho amaordonation atangaje, harimo akavuyo kenshi mu nzu y'Imana, ariko turizeye ko muri minsi ya nyuma Kristo azeze itorero rye, kandi twizeye yuko itorero ry'Imana rizagenda neza. Gusa icyo kibazo kirahari cyane. Ubona abashumba bimikwa, abavugabutumwa cyane abashumba n'abavugabutumwa barimikwa cyane. No muri imyaka nk'15 ishize intumwa zatangiye kwimikwa cyane ku isi nyuma y'uko iyo revolution ibaho, ariko abigisha n'abahanuzi ni ibintu udashobora kubona mu itorero. Abigisha babanza kwiga teology kujya kandi iriya doctor ya theology ntabwo ari doctor y'umurimo. Thank you sir. Iriya doctor ya theology ntabwo ari umuntu wize Bibiliya. Uriya doctor muri Bibiliya ntabwo ari doctor ya theology. Ngo kwagiye mu ishuri ngo wize ngo baye docteri ngo bikugize ngo umwigisha mu itorero. Turashaka mukavugeho gato. Yewe ndimo ndumva ibitangaza ko yadukurikira byumva. Sinzi niba ibintu birimo birabera aha, abantu barimo barabyumva. Okay. Doctor yo muri umwigisha wo muri Bibiliya atandukanye n'umuntu yo kuba umwigisha, ministère yo kuba umudocteur. Ntago ari amashuri, ntago ari theology. Ntago bayiganyira, mvuge ntago owninga, ntago uyigira kubera ko wize theology. Irimo Kristo mu nzu y'Imana, irimo akavuyo kenshi, ariko usanga abigisha n'abahanuzi batajya bimikwa. Ushaka kwitabira abashumba bimikwa, bavuga ubutumwa, intumwa, ariko akenshi abahanuzi ntago bakunda kwimikwa. Umbajije impamvu simbizi, ariko biza ababikora, bizi n'imitima yabo icyo babatekereza. Ariko ngenekereza yuko iyo usomye Bibiliya usanga umurimo w'umuhanuzi ugaruka kenshi, kandi nimba ari abantu bafite success muri Bibiliya n'abahanuzi. Ngenekereza yuko tinya kwimika abahanuzi, batinya kubimika kuko batinya ko ari bubagirane 6. Kuko iyo usomye Bibiliya no muri mentalite y'abakristo ijambo umuhanuzi riraza cyane. So ndatekereza ko abashaka kubimika kenshi baba batinya success bashaka kwita bagira. Uzareba umuhanuzi wese ava akagera ni umuntu ugira success, ni umuntu uzwi, ni umustar. So ntekereza yuko ubwo bustar bw'abahanuzi butuma intumwa nyinshi, abashumba benshi badashobora coordona, n'ababishop badashobora coordona abahanuzi. Ko the moment babodonye abantu benshi bahita babakurikira. Nyamara tugomba kwigisha itorero ko abahanuzi bo mu Isezerano Rishya batandukanye n'abo mu Isezerano rya Kera. Abo mu Isezerano rya Kera bateguraga inzira ya Kristo, bivuga ngo bo baragaragara. Ariko abo mu Isezerano Rishya bategura umubiri wa Kristo, bivuze ntibagomba kugaragara. Kuko bagomba kubagaragara Kristo n'umubiri we, apana bategura umubiri wa Kristo. So ndakeka ko hari iki kibazo cyo kutigisha uburyo ministeri ya gihanuzi igomba gukoraho, bituma benshi batinya kwimika abahanuzi, ko abantu benshi bari kutabakurikira abahanuzi. So ntekereza ko ari imwe mu mpamvu ikomeye ituma abantu benshi batimika abahanuzi. Ariko iyo usomye Bibiliya, sinzi impamvu bimika cyane abashumba benshi, nyamara Bibiliya ihindutse umushumba wimika cyangwa se pastor wimika, yakwimika abahanuzi kurusha abashumba. Reka mbereke ubushakashatsi buke. Ijambo umushumba, abashumba rigaruka muri Bibiliya yose inshuro 8. Abashumba 8 times. Ijambo inshuro 8, inshuro 7 mu Isezerano rya Kera,
inshuro imwe mu isezerano rishya Oh my inshuro God. rimwe mu isezerano rishya Oh my god, ndi gutekereza inshuro abapasiteri 500 bimitswe mu iteraniro rimwe. Bibiliya isezerano rishya ivuga ko Oh my umushumba God. inshuro imwe igihe nyine bavuga ngo bamwe baha kuba intumwa abandi kuba abahanuzi, aho nibwo ijambo umushumba ryagarutse rimwe muri bibiri. This is so interesting. Why? Ijambo umuvugabutumwa cyangwa se abavugabutumwa rigaruka inshuro 3 muri bibiri yose. Isezerano rya kera ntabwo ririmo. Umuvugabutumwa, ijambo umuvugabutumwa ntabwo riri mu isezerano rya kera, riri mu isezerano rishya inshuro 3. Ijambo abahanuzi ni inshuro 481. Okay. Inshuro 481. Nanjye nabaza ikibazo ngo mwakimbajije, kuki mutabimika kandi Bibiliya ibemera kurusha n'indi mirimo? Ako hano mfite igitekerezo nshobora kuba ntekereza ko ariyo mpamvu bashobora kuba badahago ahead abahanuzi like ngo bagaragare nkuko bigira. Ndibaza abashumba cyangwa se abakuru b'amatorero hari ukuntu nkuko bivuze abahanuzi bagira 6 kandi ugasanga koko abahanuzi ni abantu bafite umuhamagaro ukurura abantu byihuse cyane, kuko umuntu niba umubwiye gutya na gutya na gutya, ukamubwira ibyashize, ukamubwira ibiriho, ukamubwira wumva ufite message iri direct, ibintu wumva ko bishyushye. Hari ukuntu abahanuzi ubona ibintu byabo bishyushye biri so fast, ukumva nyine ni ibintu biri kugukurura byihuse. Ugasanga impamvu wenda abashumba bashobora kuba bakumira abantu bakabashyira kure y'abahanuzi ari cya kintu kishobora kuvuga se nk'uwo muntu ushobora gukurura imbaga y'abantu bangana gutyo, aramutse agiye kubayobya ntiyayobya abantu benshi cyane mu gihe gito cyane, bikaba byatuma wenda bavuga ngo reka genekereza tubashire kure. Nyemera ni muce mu ijambo nemera yuko bagagombye ahubwo kubashirikira cyane, ko nimba bashobora kurura benshi bize ngo bakiza benshi. Ibyo nabyo birashoboka. Urumva nimba bashobora gukurura abantu benshi si ngombwa kubarwanya, ahubwo ni ngombwa kubashigikira kuko bazana benshi ku mwami. Biravuga ngo umwuka w'ubuhanuzi ni umwuka wo guhamya Kristo. Nta buryo bwiza bwo guhamya Kristo Yesu no kugira ngo benshi bakizwe udakoresha umwuka w'abahanuzi. Genekereza ntabwo byakabaye impamvu yo gukumira no timika abantu ze byagobe impamvu ahubwo yo kubashira ku ruhande, gutangiza nkunda ibyo abakozi Imana batandukanye bagenda bakora ku isi, batangiza icyo bita ama école de prophètes cyangwa se amashuri y'abahanuzi, aho bafata abantu bafite izo mpano zishobora gukurura abantu b'abahanuzi bakabatoza bakabigisha, instead yo kubajugunya bakajya gukora amakosa bagatukisha umuriro wa Kristo, mwe mukaguma mubasenya imbere kandi ari bamwe muri mwebwe mwakagombye kubicaza ahantu hamwe mukabatoza mugatangiza amashuri mukabigisha, instead yo kubakumira. Urabakumira se ni Satani uri gukumira? Ko uri gukumira abo mu muriro wa Kristo, uri gukumira abakozi b'Imana bagenzi bawe. So genekereza yuko atari ikintu tugomba no kujustify, ni ikintu tugomba kwangira kirikare uko mwemera abashumba, mwemera abavuga butumwa, mutubabarire, mwemere n'abahanuzi. Ikindi agatuti nako gukoresha kugira ngo gabura ijambo ry'Imana pana kugira gabura abahanuzi. Hari abantu bagira ngo kugira ngo message yabo ikomere bagomba kuvuga abahanuzi b'ibinyoma. Imana yabahaye platform yo kubwiriza bashumba, ariko mwigisha ijambo ry'Imana, mwe kwigisha abantu. Wow. Wagira ngo kugira ngo muri iyi minsi ugire ministeri ifite imbaraga no gusenya abantu. Kuba Yesu yaravuze ngo hazaza abahanuzi b'ibinyoma ntibivuze ngo ntihazaza intumwa z'ibinyoma. Icyo gihe Yesu ntabwo yari kuvuga intumwa, ntiyari kuvuga abashumba, ntiyari kuvuga abavuga ubutumwa kandi abantu hagaze imbere bazi gusa abahanuzi. Ariko Paul aje nyuma yaje kuvuga intumwa z'ibinyoma. Abandi bavuga Petero avuga bigisha b'ibinyoma. Yesu ntabwo yakombye yari kuvuga, ariko icyo Yesu yavugaga icyo gihe yari abakozi b'Imana biyitirira. Bitirira Imana kandi ari abakozi ba Satani. Ariko uburyo bwonyine ari kubikoresha yari kubikoresha ku bantu b'Imana bari bazwi icyo gihe, bari abahanuzi. Mose bamwita umuhanuzi ariko yari umuntu w'Imana, ni umuntu bari bamenyerewe kuba abantu b'Imana. So inyito yakoresheje n'abahanuzi, ariko uyu munsi dukoresha ijambo rya Kristo dusenya umurimo wa Kristo. Kandi Kristo yavugaga abakozi b'inyuma bose b'Imana. None uyu munsi mbabwiza ukuri ntago mu gihe cya kera biravuga ngo nkuko mu gihe cy'Abisirayeli hadutse abahanuzi benshi b'ibinyoma, niko muri iki gihe hazaduka bigisha b'ibinyoma. Ubu ikibazo gikomeye dufite se abahanuzi b'ibinyoma.
ikibazo gikomeye dufite muri minsi ya nyuma bijyanye n'ubuhanuzi bwa Petero ni abigisha b'ibinyoma. Apana abahanuzi b'ibinyoma, tuhugiye mu bahanuzi b'ibinyoma. Ikibazo gihaye kinini mu mubiri wa Kristo ni abigisha b'ibinyoma. Tubaha amateleviziyo yacu, tubaha amatwi yacu, turagenda bakigisha ibinyoma, totally ibinyoma, ariko bo bakihisha mu kuvuga nabi abahanuzi b'ibinyoma, tukarangara tujya gushaka abahanuzi b'ibinyoma kandi bo bari kujya mu byo kubw'Imana bigisha ibinyoma. So ntekereza yuko concept y'abahanuzi b'ibinyoma bariho yego, ariko nk'uko hari abigisha b'ibinyoma, hari abashumba b'ibinyoma, kubukorera ibintu mu rwihisho bitari byiza ntibikugira uwera kurusha uwo byagaragaye hanze. So ntekereza yuko iyo concept ugomba kuyivaho. Abashumba bari responsable, mureba abantu bafite impano zo guhanura, washire ku ruhande mu batoze mu bigishe, washire mu office. Ariko hari n'ikindi kintu nabonye, akamwemera ko ari umuhanuzi, akaba bizi ko afite abana mu itorero b'abahanuzi, ariko akaba atabyemera ngo abyerure ngo avuge ati bara n'abahanuzi, akumva yahora babitse nko mu rwego rwa protection, akavuga ngo n'abahanuzi ariko kubexposa nk'abahanuzi, nanone ndi kubexposa ku myuka cyangwa ndi kubexposa ku bwibone, abantu bagire ya hit niko reka bari ko mbivuga, bagire kwa kundi baba ubona ari abantu bakunzwe, ari abantu begerewe, kuko buri muntu wese abashaka kumenya ese message ni iki bimeze bite, ukumva nyine kubahisha no kwanga kubexposa cyangwa ngo abashire ku mugaragaro cyangwa ari organizing ko ari abahanuzi afite, ukabona ni ikibazo mu rwego rwo kubarinda muntu w'Imana. Ibyo ntabwo watekereza ko nayo yaba ari impamvu imwe ituma wenda abashumba batareka abana, akamureka mu cyumba cy'abingenzi agahanura, akamureka muri worship team agahanura, ariko akaba atamwemerera kuba yagaragara nko mu bantu ngo ahanure cyangwa se agire ukundi yakigisha. Ibyo byo ubyumva hiye? Aho ngaho bitangira ikibazo. Ni gute urinda abantu ikimani bahamagarira? Okay. Icyubahiro ntabwo ari cyo guhunga, ni cyo kwitegurira. Okay. Ko Yesu avuga ngo icyubahiro ndi kugusaba ndagigusaba ku bwawe. Wow. Yesu arashaka ko mwinjira mu cyubahiro, wowe urashaka kurinda abantu icyubahiro. Okay. Ntekereza yuko kuba abantu bari bwe expose mu bwibone n'ubundi ni hahandi. Igihe cyose ugendana na Yesu ugomba kuba expose n'icyubahiro, kuko Yesu ni umwami w'icyubahiro. So gufata abantu kica imihamagaro yabo ngo kubera ko ushaka kubarinda ubwibone, uri kwica umuhamagaro wa Kristo. Kandi umuhamagaro wose ukurira icyubahiro. Ahubwo mwakabafashe mukabatoza mukabigisha mugatangira ahubwo kuba expose ku cyubahiro gahoro gatangira ukabahereza abantu batanu, hagara imbere y'abantu batanu hano, ukabicaza imbere y'abantu 20, hagara abantu, aho kubafata ubwo bike ngo igihe kimwe ngo baza n'umwana yiga kugenda agenda go. Nicyo navuga, agenda n'umwana yiga kugenda agenda ago, akagwa rimwe akavamo amezi. iyo banze ko agenda akura afite ikibazo cy'amaguru, agira ubumuga. Yego, urumva rero ubumuga bwinshi abahanuzi bafite. Numvise amakara ni stop protecting, start preparing. Okay. Exactly. Wow. Pastors, leaders, apostles, stop protecting, start preparing. Mukozi w'Imana twamo turavuga ku maranka no ku mapeti. Bahera kuri mwarimu, bahera kuri mudiyakoni cyangwa bahera kuri discipleship. Ukabanza kuba disciple, then ukazamuka ukaba enseignant, wavaho ukazamuka ukaba diacre mukuru. Diacre, haleluya, Imana ikugire neza, ukaba uvuga butumwa evangeliste, wavaho ngaho ukaba pastor. Tubwireho n'amapeti. Mukozi w'Imana hari akantu dushaka kumva. Est-ce kuva kuri pasteur no kujya ku ntumwa ni grade cyangwa uza uri ntumwa? Kuko hari abantu tutazi aho bimikiwe, bitwa prophète, bitwa pasteur, bitwa apostle, ntago twamenya amakuru ya ordination yabo. Rero mwatubwira neza about this thing, mukaduha umucyo. Icyambere
kuba ufite umurimo w'umuhanuzi, kuba ufite umurimo w'intumwa cyangwa se uri intumwa uri umuhanuzi, ntabwo ari ikintu bacyo. Ntabwo uhinduka umuhanuzi, ntabwo uhinduka intumwa, ntabwo uhinduka umushumba, ntabwo uhinduka umwigisha, ntabwo uhinduka umuvugabutumwa. Uvuka umuvugabutumwa, uvuka umwigisha, uvuka umuhanuzi, uvuka intumwa, uvuka umushumba. Ntabwo ari ibintu abantu bashikira, ni ibintu bavuka. Kuko Kristo yavuze ngo azamutse niwe wamanutse, ngo azamukana iminyago, ngo aha bamwe kuba. Ni ikintu bari cyo, ntabwo ari ikintu bari kugerageza kuba cyo. Benshi yo niho babyicira, cyane cyane sibyo ko harimo na mentalite mu bakristo kumva ko abashumba, abigisha, abahanuzi ni abantu bakomeye mu rusengero. Bibiliya yanjye ntabwo ibagaragaza nk'abantu bakomeye. Bibiliya yanjye ibagaragaza nk'abakozi b'abakomeye. Abakomeye mu rusengero si abashumba bari kubwiriza. Abakomeye mu rusengero ni abakristo bari kubwirizwa. Kristo amaze gukora ibimenyetso bikomeye, intumwa zigatangazwa n'uwo ari we, ari gusoza iminsi yiwe, agiye kwegera iminsi y'icyubahiro, ubwendaga kujyanwa gupfa ku musaraba. Yateranyije intumwa ze zose anjabwe mu kurema inkweto, mboza ibirenge. Ikimenyetso cyo koza ibirenge cyakorwaga n'abagaragu bo mu rugo muri icyo gihe. Cyari ikimenyetso cy'umukozi. Petero avuga ngo ntabwo ushobora kunyuza ibirenge. Wowe nabonye twe twakurikiye tukurikira wowe umwami wacu, ugiye kutwoza ibirenge. Ntimumere nk'abisi ko bameze, kuko nintabibakora ntabwo muraba mwijijwe. Ubu dufite ikibazo, abakristo ntibejejwe, abashumba ntibejejwe. Kubera iki? Abashumba bagira ngo nibo bakuru, abakristo bumva ko ari bo bato. Nyamara mu bwami bw'Imana biracuritse. Niyo mpamvu Bibiliya yinginga gutanga honor ku bashumba, ko si ikintu badeservinga. Ni ikintu Imana ibahereza as a gift yuko bemeye kuba abakozi babandi. My Jesus. Niyo mpamvu Imana yinginga abakristo mubahe icyubahiro, mubahe double honor, kuko imirimo bakora there is no honor in it. So ntekereza ko cyambere ari ikibazo cy'imyigishirize. And icya kabiri ntekereza yuko ari ikibazo cya concept yo kutamenya imirimo n'iki. Nimba wumva ko kuba intumwa ari umurimo, ubwo nawe ushatse wakora umurimo ukaba intumwa. Ariko numenya yuko intumwa ari nature y'umuntu, ari ikintu ari cyo, ntabwo uzaharanira kuba icyo utari cyo. Ibyo bintu ntabwo mbyemera byo kwimika abantu. Akenshi benshi bagendera kuri ngo mbere na mbere Imana yashizeho intumwa kuba aba mbere, biri mu byanditswe, hanyuma akaza abahanuzi, abakora ibitangaza. Ntabwo biri bitondekanyije kuri ishaka kwerekana ko intumwa arizo za mbere. Oya, impamvu intumwa ziza ku mwanya wa mbere, abahanuzi bakoza ku mwanya wa kabiri, ni ku byerekeye approach bafitiye mission. Bivuze ngo muri mission ya Kristo, Kristo ashaka ko intumwa zibanza mu murimo. Ntabwo ari bivuze ngo nibo ba mbere barusha abandi agaciro. Oya, nuko muri mission nibo bagomba kubanza gukora. Ndakeka ari Abakorino ba mbere igice cya 12 hagaragaza ngo haza abambere intumwa, hakaza abakabiri abahanuzi, abakora ibitangaza, hanyuma bakakwinda bamanuka bavuga indimi n'abazisobanura, gutyo byo ndamanuka. Ntabwo ari uko bashatse kuvuga ko ari bo bambere baza. Abenshi niho bagendera bavuga ngo ugomba kubanza bahera kuba evangeliste, kaba umushumba, uzantu bagendera kuri kwa kundi bavuze intumwa, abahanuzi, abavuga ubutumwa, abashumba, abigisha, umushumba, umuvugabutumwa, bakomera intumwa. Rero nenekeza ko ari ikibazo cya concept, cyane cyane n'imyigishirize. Niyo babwiye ngo buri kibazo kinini ntabwo kiri ku bahanuzi, kiri mu nyigisho abakristo babo. Hari amasuje dukritika kandi tudashobora gufata pen yo kwiga no kwigisha.
nicyo muri rusange ikintu twavuga cyangwa se twabwira abantu muri aka kanya njye mbonye ko dukwiye kwiga gusa ikintu twabwira cyo ni ukwiga tukagira ijambo ry'Imana nka fondasiyo y'ubuzima. Ndibaza tuganaga umusozo muntu w'Imana, gusa dufite ikindi kibazo dushaka kubaza. Hari ibyanditswe nka 2 dushaka kugira ugira ikintu bitubwiraho ku bijyanye n'ukuntu abahanuzi bajya baka ituro, reka tubyite ituro, tubyoroshye tubyite agafu kayo bakita utuzina twinshi dutandukanye, agafu, turira mu mavuta yakoreyemo, kwihuza n'ijambo ry'ubuhanuzi. Bafite uburyo bwinshi butandukanye babyita, ariko hano hari ibyanditswe dushaka ko ugira ikintu bitubwiraho kugira ngo ubonereho no kudusobanurira neza. Hari icyanditswe kiri muri Matayo 10:41 n'icyanditswe kiri mu Ngoma za 2 20. Ibi byanditswe sinzi niba wenda twabisoma kugira ngo bize kudufasha cyane birushijeho. Matayo 10:41. Bibiliya iravuga ngo uwemera umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'umuhanuzi, kandi uwemera umukiranutsi kuko ari umukiranutsi azahabwa ingororano y'umukiranutsi. Ikintu turi kuvuga ni iyi ngororano y'umuhanuzi, y'umuntu wemeye umuhanuzi nk'umuhanuzi. Mu Cyongereza aho bavuga kwakira umuhanuzi mu rwego rw'umuhanuzi, ubona ingororano y'umuhanuzi. Iki cyanditswe abakozi b'Imana bakunda kugikoresha cyane baka amafaranga. Niki kiri mu mateka amateka cyangwa se Ingoma za 2:20 ushobora kudusomera ntacyo. Kiravuga ngo bukeye bwaho bazinduka kare mu gitondo, barasohoka bajya mu butayu bw'Itekowa. Bagisohoka Yehoshafati arahagarara aravuga ati, nimunyumve yemwe Bayuda namwe abatuye Yerusalemu, mwizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa, mwizere n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza. Rero aka kanyuma mwizere n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza, eske tugomba kwizera abahanuzi bose kuko babivuga tubone kugubwa neza? Sinzi ukuntu uri buze n'ukuntu baba bari barasaba agafu kanyuma, ugomba kubizera kugira ngo uzagubwe neza. Mu Cyongereza aho bavuga ko uza prosperinga, yego, bibita byihuza yuko igihe cyose utanze ituro k'ijambo ry'umuhanuzi cyangwa se utanze amafaranga runaka, abantu babashe kumenya ayo mafaranga abahanuzi baka. Ese kwakira umuhanuzi mu rwego rw'umuhanuzi ni gute, ubikora ute? Ni ukumuhana bya bindi warushigaje kugira ngo umwereke ko ari umuhanuzi, ari wamwakiriye neza? Ni uko ibyo gusabye byose ugomba kubimuha? Bimeze bite? Murakoze cyane ku kibazo mubajije. Aho ngaho ngo wakira umuhanuzi mu rwego rw'umuhanuzi cyangwa se nk'umuhanuzi ngo azakira ingororano y'umuhanuzi. Yesu ari kuvuga icyo cyanditswe yabivuga muri context y'uburyo nta muhanuzi wemerwa iwabo. Anje avuga benefisi zo kwakira umuhanuzi. Ntabwo benefisi zo kwakira umuhanuzi ari kubera umuhanuzi. Benefisi yo kwakira umuhanuzi biri n'uwatumye umuhanuzi. Niyo mpamvu bijya bimbabaza kumva ko abahanuzi bafata ingororano kandi ari bashinzwe gutanga ingororano. Hari abantu tutabyumvise neza. Biravuga ngo uwakira umuhanuzi, ntabwo yavuze ngo uhereze umuhanuzi, n'umwakira yakira ingororano. Bivuze ngo umuhanuzi yazanwe no gutanga ingororano, ntabwo yazanwe no kwakira ingororano. Kubera iki? Uwamutumye niwe ushinzwe kumuhemba. Uwamutumye niwe ushinzwe kumuhemba. Urakoze cyane. Uwo nguwo ashaka gukora umuntu agatanga volontaire ashaka kumuha, ariko nta hantu na hamwe habayeho igiciro runaka usabwa guhereza umuhanuzi. Ntibibaho. Ntibibaho. Rero abahanuzi nibo bagomba gutanga ingororano.
so iryo jambo ngo ingororano y'umuhanuzi rijyana n'icyo ukeneye. Bivuze ngo iyo Imana ikoresheje umuhanuzi iba ifite ibintu ishaka kuguha, ariko nutakira uwo muhanuzi ntabwo uri bwakire ibyo bintu yagize gute yakohereje. So iyo umwakiriye, niyo mpamvu aya twasomye ngo abizera Imana bazakomezwa, abizera abahanuzi bayo bazabasha guprosperinga. Bivuze ngo igihe cyose wemeye umuhanuzi mu rwego rw'umuhanuzi ukakira ubutumwa bwe, hari prosperity iva ku Mana iba yakoherejeho umuhanuzi ubasha kugenderamo buri gihe. Ariko ntibivuze ngo ugomba kumuhemba buri gihe cyose uko aje kure. No, ntabwo ari wamutumye kuza kukubwira, yatumwe n'undi muntu kuza kukubwira, uwo ni ushinzwe kumuhemba. Nagukoraho ukumva muri ubaye convince, atabanje gushama maniganse yiwe ngo abanza kubwiye ngo numereza ngo atabanje kubivuga, ukumva n'igihe bijya bibaho ukumva umuntu wumva ushaka kumwe ikintu bitewe n'ukuntu waguwe neza na message yaguhaye, uguwe neza na ministration yagukore, ukumva ushaka kugira ikintu. Muribuka Elisha caga buri gihe cyose imbere wa mudamu ava no urazi uyu muhanuzi ngiye kumwubakira ahantu ageza kurara. Uwo muhanuzi ageze avuga kuko wanyakire nk'umuhanuzi urashaka nk'iki. Urumva ntabwo Elisha wamusabye, umugore no wibwirije volunteer amuhereza icyumba mu nzu ye, undi amubwira ngo ni njye utanga burya, ntabwo ari ubumeze. So dufite ikibazo cy'abaprofeti bagendera inyuma y'umwuka wa Balamu, bagenda bashaka ubutunzi bakinjiramo n'umwuka wa lust, ariko nta muhanuzi ubundi kwanza wahemba iki umuhanuzi watumwe n'Imana? Ubwo ni cye gihembo warusha Imana ugahemba umukozi wawe. N'ibihembo byose n'amafaranga icyo gihe batangaga kera mu gihe cya kera baherezaga abalewi n'abatambyi, ni Imana yategekaga. Igihe utabitangaga Imana niyo yagutegekaga, ntabwo ari abalewi bajya gusa mutanga icya 10 Imana yari yategeka. No, ni Imana yabavugiraga mu mategeko. So ni Imana ihemba abakozi bayo. So nekeza ko ari ikibazo cya lack confidence no kutamenya uwabahamagaye, bigatuma bamanuka kuri iyo niveau. Ndabizi bijya bibaho ngo naguhanuriye ngo ngamereza ngo ituro ryanjye. No I'm sorry. Hari abantu bakunda kuvuga ngo Eliya ngo mbere yo gutubura ngo agafu, nko mwavuga ngo agafu kanyuma k'umupfakazi ngo yabanje gusaba ko bamutekera. Reka mbabaze mu cyanditswe n'ibyari yari ibyo biryo, musome Bibiliya yanyu neza. Yarategetse umuntekere, batangiye guteka, akimara kuvuga guteka ahita hanura avuga ntikazaburiwe. Yaje kurya katari kuburaho, ntabwo yariye ngo kabuze ngo arakongera korongera. Uzasome Bibiliya, baratetse. Yaravuze ngo muntekere, ahita avuga kuko Uwiteka avuze ngo katazaburaho. Ntabwo yabanje kurya ibya gake basigaranye agafuka nyuma ngo amenye guhanura. Bari bataranatangira guteka, kirimo aravuga kujya guteka, ategeka ko katagomba kuza. Kuko ntago biterwa na Eliya wari, biterwa n'Imana yateganyije ko Eliya agomba kugaburirwa, ariko kumugaburira kuko wamugarara umukozi wanjye nawe ugomba kurya. So ibyo bivuga ngo nge ndiyima ngo umuhanuzi arye ngo nanjye mbone kurya, ni ibinyoma. Ntabwo Eliya yariye bari kumureba. Uzasome neza. Hari akantu kamwe sinzi niba wabitubwira mu masegonda make cyane, make ashoboka. Twakomeje muri iki kiganiro dusa nkaho tugifunga. Iki ni igice cya kabiri, dushobora kutazagira umwanya w'ikindi gice cya gatatu. Twavuze cyane ku murimo w'abahanuzi, ukiriyaringa ibintu neza, urabigaragaza, urabisobanura cyane. So gira ikintu tubwira ku yindi mirimo 5 Kristo yasigiye itorero. Harimo intumwa, abahanuzi twabavuzeho, abavuga butumwa, abashumba, abigisha. Gira ikintu tubwiraho. Watubwiye ko umuntu abivukana. Gira n'ikindi kintu tubwiraho, ese wabwirwa n'iki abo bantu, mikorere yabo, mu gasamari gato cyane, kugira ngo wenda nubwo tutabona umwanya wo guhita dukora no ku yindi mihamagaro, wenda hagira abantu bagira akantu bumvaho, tutibaza cyane ku bahanuzi, ntitugire ikintu tubwira abandi. Intego ya Kristo, murakoze cyane. Intego ya Kristo nuko itorero rye abamwizeye basa nabo, kandi bakagera mu gishitso cye. So uburyo bwonyine bwo kugira ngo Kristo abigereho
yasizeho abantu bamuhagararira bakora amajoro n'amanywa kugira ngo ubwoko bwayo buse nawe, kugira ngo ubwo azagaragara ko tuzimenye uko asa ariko natwe turi tugeze mu rushitso cyo kuba abana b'Imana, tuvuga turi aba children of God, ariko intego ni ukuba aba sons of God nkuko he was a son. Kugira ngo uve mu rwego rwa being a children to a son hagomba kuba mu mirimo 5 mu itorero. Ni abantu Imana itoranya, Kristo ahamagara, atoranya mu bwoko bwayo yahamagaye, akabaha speciality, akabaha impano zihariye zo kuba abo bari bo kugira ngo bakorere gusa na Kristo amajoro n'amanywa, batwigisha, batubwiriza, badusengera, baturekura, batwizera, batwigisha amajoro n'amanywa. Yenekereza yuko iyo mirimo igomba kubahwa mu rusengero kuko ni imwe mu mirimo, iyo mirimo ko ari 5 ishinzwe imikurire y'itorero. Ikindi kintu nitukabitandukanye ko Kristo yarabihuje, ni imirimo 5 nkuko ikiganza gifite intoki 5. Ntabwo ukuboko kwakora uko bugomba gukora habuze urutoki, niyo gukoze ntabwo kugera kuri full potential, kugira ngo ikiganza kibashe gufata ikintu gihindura ikintu uko intoki zigomba gukora. So ni imirimo 5 igomba gukorera hamwe. Intumwa mukore n'abahanuzi, abahanuzi mukore n'abashumba, abashumba mukore n'intumwa, abigisha mukore n'abavuga butumwa, abavuga butumwa mukore nabi, dukorane tubane hamwe kandi tugeze umubiri wa Kristo mu gusa no muri maturity ya Kristo. Okay, murakoze cyane. Diane, twandibaza twashimira abantu, tugashimira n'umukozi w'Imana dusoza. Turabashimiye mwebwe mwese mwakumura kurikirana kino kiganiro. Yari Codis Diandra, tunaye kumwe na Stina, twakumwe n'umukozi w'Imana Gabriel Dubier. Tukaba twishimye kubana nawe, mwakoze cyane umukozi w'Imana. Naho gutaha tubibutsa gusubscribinga no kubwira abandi benshi barebe kino kiganiro uko duhabwa umugisha turi benshi. Turabakunda cyane, mugire umwaka mwiza wa 2020, mugire umugisha mu ngo zanyu.